Hello, Muraho. Meze neza. Welcome back to my YouTube channel. Hashize iminsi, oh God, nyinshi. I'm sorry, maze iminsi nyinshi nabiruka. Nashyiraho videos, ndashimira cyane cyane umuntu wese wakoze subscribe kuri channel. Niba utarakora subscribe, ukore subscribe hasi kuri button y'umutuku. Yakugira ngo ugire wa videos zanjye, nitwa Piscine, niba uri ubwa mbere uje hano. Ngiye kubereka ukuntu ushobora kwirinda ibiheri ukita ku mubiri wawe. Urabona skin yanjye irasa neza. Mu minsi ishize yashize nk'ibyumweru bibiri nari ndwaye ibiheri byinshi, byari byinshi, so byarakize. Ndavuga reka mbibasangize nkoresha kugira ngo umubiri wanjye umere neza, kugira ngo namwe wenda ushobora kubikoresha. Ikindi mpamvu naheruka gushyiraho videos, I'm sorry, narwaye amaso n'ubwo yararwaye, so kugira ngo ndebe muri mashini nkore na editing video biragoye, ariko nzajya mbikomeza kugerageza. You guys, ndabashimiye cyane cyane cyane, mbona subscribers bashyashya. Merci, merci beaucoup. Wenda ushobora kubanyuriramo gakeya, makeup nisize ko ari sawa. Nisize foundation, iyo nkoresha ni ngiyi, ni Fit Me by Maybelline. Shade nimero 1630. Ku maso nakoresheje eyeliner n'akayeliner k'ubururu. Hanyuma nakoresheje powder ni Milani, nimero 2 Ember Honey Ember. Hanyuma kuri lipstick nakoresheje iyi lip liner gusiga. Hanyuma nkoresha indi lipstick ya Milani. Where is it? Yes, iyi ngiyi yitwa Desire, shade number 7 ni Milani, Shine Collection. Hanyuma nkoresha eyeshadow ya purple n'agatiro. Niba utazi gusigatiro cyangwa se wenda bikugora, hari video ndaza gushyira link yayo hasi, ushobora kureba ukajya umenya gusigatiro neza. Nk'ibisanzwe rero nkoresha primer, n'igihe ngiye gukora makeup nkoresha primer ya Le Girl, ariho dutangirira kuri video y'uyu munsi. Nabwiye ko ushobora kubabwira ukuntu ushobora kwirinda ibiheri. Ikintu cya mbere ugomba gukora niba uri umuntu usiga makeup, udakora mu kutisiga makeup na rimwe na rimwe udakoresheje primer. Iyi primer niyo nkoresha ni Le Girl Pro, ariko ushobora gukoresha iyo ariyo yose. Gusa ntabwo ari byiza gusiga foundation ku mubiri, byangiza uruhu, ntabwo ari byiza. Primer ariko ikora itandukanya makeup n'umubiri, imeze nk'amavuta. So iyo uyisize umubiri uroroha. Ikindi ibifite ibikozwe ku buryo foundation zishobora kwangiza umubiri wawe, kuko uba ugiye gusiga makeup nyinshi ku mubiri. Ikindi kinavuga ni ukugirira isuku umubiri wawe, nturarane makeup, ukamenya ko makeup zigira expiry date. Nari ndimo kubwira ko makeup zigira expiry date, so ako kantu gafunduye biba bivuze yuko iyo ufunduye makeup, tuvuge niba hano hariho amezi 18, ni ukuvuga ngo guhera uyu munsi nyiguze ayipfundura uzabara amezi 18, amezi 18 narenga iyo makeup iba yabaye expired. Kuyikoresha ku ruhu rero bishobora kugutera ibiheri cyangwa se bikakwangiriza uruhu, which is not good. Ikindi kintu rero nabwira, iyo ugiye kuryama, yes, ndaza kubereka ukuntu wenda ushobora gukuraho. Ushobora gukoresha lingettes zisanzwe nk'izi ngizi, cyangwa se hari ayandi ma lingettes aba agenewe gukuraho makeup, ariko njye nkoresha zisanzwe z'aba bebe, kuko urumva niyo ushobora gukora ku mubiri w'umubebe. Buri muntu mukuru nta mpamvu yo kuvuga ngo ntiwayikoresha, so ushobora kuyikoresha. Nkakoresha micellar water au micellar, kubera akenshi iyi ngiyi ikuraho makeup yasigayeho bereka. Hanyuma kandi n'udutashe igatuma umubiri usa hose, kubera
hari igihe usanga umuntu afite hano ari umukara ahandi ari iki, so irafasha kugira ngo umubiri hose ugume usa. So ikindi kintu navuga nkoresha isabune ya Sebamed, nuko bitagaragara neza ndaza kwibereka, ni Sebamed Clear Face. Iyo iri special formula ya Clear Face ni ukuvuga ngo ikozwe ku buryo ikiza ibiheri n'udutashe twabyo, ari ifite cleansing form n'ibindi byinshi. Ako ngiye nkoresha isabune nayo ikamfasha, ni ukuvuga ngo ubaye ufite umubiri ukunda utuntu tw'uduheri ukoresheje isabune ya Sebamed Clear Face, ntabwo itukuza, nta kibazo na kimwe kindi itera, kandi ifasha umubiri nyine ukaguma usa neza. So ngiye kubereka ukuntu nkuraho makeup ngiye kuryama. Turafatanya reka ukoresha mirror. So nkoresha lingette, ubaye ufite nka coconut oil, ni ukuvuga ngo ntayo ufite yarabuze, niba hari n'ahantu wandangira nayigura, yes it can be good, urayibanzaho. Ariko niba utayifite ushobora gukoresha lingette bisanzwe, gusa iyo ubanje amavuta nka coconut oil cyangwa baby oil nk'iya Johnson cyangwa izindi bituma makeup itayoroha kuyikura. So kenshi mascara itinda kuvaho, buri gihe iyo ugiye kuryama ni byiza gukuraho makeup. Niyo waba ufite ubunebwe wumva udashobora gukara mu maso wakoresha lingette gusa, ariko please ntibarane makeup, ntabwo ari byiza kubona makiyaje. So akamaro gakomeye k'iyi omisiyadare ni uko ikuraho makiyaje yose isigaye. Ukoresha ipamba ushobora kuyibona ahantu hose muri Simba no kugura nka 800. Amazi n'ibindi so wabonye ko nakuyeho makeup nkoresheje lingette, ariko dore imyanda yose iba yasigaye ku mubiri niyo waba wakarabye mu maso. So niyo mpamvu gukoresha aya masolution ari demakiya ubaye uyifite biba byiza, ariko utanayifite ntabwo bivuze ko udakuraho makeup ukoresheje lingette. Namaze gukuraho makeup yose, so iyo maze gukaraba gukuraho makeup nshobora gukaraba nari tayari. So gukaraba ugakoresha scrub, face scrub, iyi ni St Ives. So ushyira ku mubiri wose, ushyize amazi mu maso ugahanagura. Ifitemo utu grains dukora scrub n'izindi scrub zose, so irimo tea tree kandi ikiza ibiheri, acne medication.
so ni nziza cyane ku mubiri ubashije kuyibona ukayikoresha cyangwa se kwimenyereza gukoresha scrub zindi zo maso kugira ngo ukire ibiheri cyangwa se nyine umubiri wawe use neza aba ari ama dead cells aba ari ama cellular menshi ari mort ugomba guhanagura ku mubiri yes thank you so much for watching merci beaucoup nitara ko subscribe kore subscribe urebe izindi videos zanjye cyangwa se wandikira muri comments ibyo ushaka ko dushaka gufilma ta merci.